basuhuje mwese mukuri iki kiganiro indashyikirwa z'Akarere ka Nyaruguru. Akarere ka Nyaruguru gakomeze gufatanya n'abafatanyabikorwa banyuranye mu gufasha abaturage gutera intambwe iva mu cyiciro kimwe igana heza. Umufatanyabikorwa Compassion International ni umwe mu bafatanyabikorwa b'Akarere ka Nyaruguru mu gufatanya nawe, kandi imihigo irakomeje. Kuri uyu wa 30 Gicurasi 2019, Compassion yatashye umuyoboro w'amashanyarazi yageze ku batuye Kagari ka Coko mu Murenge wa Cyahinda, akorera umushinga wayo ukorera muri Yeberi Mirabyo. Ibijyanye n'uyu muyoboro uzafasha imiryango isaga 72, nibyo tugarukaho muri iki kiganiro indashyirwa z'Akarere ka Nyaruguru. Ndi Theo Breze Kigabo, ikaze kuri mwese. Compassion International ni umwe mu bafatanyabikorwa bamaze igihe kinini bafatanya n'Akarere ka Nyaruguru mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Aha Compassion ifasha cyane mu bikorwa bifasha abana kugira ibanze ryiza, aho babafasha mu myigire, mu buzima, ndetse no mu gukura kuri roho baba umuntu muzima ufite indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda. Compassion mu Karere ka Nyaruguru ikora mu matorero anyuranye arimo ADPR Kibeho, AR Mpanda, Eglise Methodiste Libre mu Ruramba, ndetse n'Ingeri, IEBR Nkakwa, Nyantanga, Mirabyo n'ahandi. Aha hose ifasha abana batari bake gukura neza. Compassion isanzwe ifatanya n'Akarere ka Nyaruguru muri gahunda ya Gira Inka Munyarwanda, aho itanga inka mu miryango myinshi bikabafasha kwiteza imbere. Compassion kandi ifatanya n'Akarere ka Nyaruguru muri gahunda yo gutanga ubwisungane mu kwivuza, cyane cyane ku miryango isanzwe ifasha. Umuyobozi muri Compassion Ntagungira Inosa, ushinzwe umushinga mu Majyepfo n'igice cy'Uburengerazuba, aravuga ibyo Compassion International ifasha abantu bo mu Karere ka Nyaruguru ndetse n'andi matorero ifasha muri rusange. Tukaba rero cyane cyane twibanda ku gufasha umwana w'umukene, abana bo mu cyiciro cya mbere, bo mu miryango y'icyiciro cya mbere n'icya kabiri cy'ubudehe, bagafashwa mu bintu bitandukanye birimo bijyanye n'imyigire yabo, amafaranga y'ishuri, ibikoresho by'ishuri, bijyanye n'ubuzima, bijyanye no kwidagadura, kubona ko babona ibibuga n'ibindi. Tukagira gahunda y'abana y'iterambere ryuzuye ry'umwana biga buri wa gatandatu ku matorero yabo aho bafashirizwa. Iyo niyo gahunda nkuru ya Compassion. Ariko tukagira na gahunda irimo n'igikorwa twatashye uyu munsi, ni gahunda yunganira iyo gahunda nkuru. Uko Compassion igenda ibona uburyo ifatanya n'itorero kuvanaho izo nzitizi zishobora kuba bijyanye n'isuku ku itorero aho bafashirizwa, tukabafasha kubona ubwiherero bukwiye bujyanye n'igihe tugezemo, tubafasha gufata amazi kugira ngo babone amazi meza bakoresha, ndetse no kuyakurura iyo umuyoboro uri hafi, umuyoboro munini bayafatiraho uri hafi, turabibafasha. Tubafasha muri gahunda ya Gira Inka Munyarwanda. Mukomeza gufasha abaturage begereye aho ikorera mu Murenge wa Cyahinda, Compassion ifasha abatuye Kagari ka Coko ibegereza amashanyarazi. Uyu muyoboro ufite uburebure bwa kilometero zisaga 2 uzaha amashanyarazi imiryango 72 yose iri mu nkengero z'umushinga uterwa inkunga na Compassion International wa IEBR Mirabyo. Twafatanyije n'itorero kuzana uyu muyoboro w'amashanyarazi akagera hano ku itorero, agiye gufasha mu bintu byinshi bitandukanye. Yafashije urusengero kubona amashanyarazi yo gukoresha mu gucuranga, kuvuga ubutumwa muri gahunda zabo za buri munsi. Azafasha mu gukoresha ibyuma bya mudasobwa biri hano ku mushinga, abakozi babone uko bakora akazi kabo mu buryo bwihuse. Agiye gufasha iriya miryango 78 yafatiye kuri uyu muyoboro, bose babonye amashanyarazi, agiye gutuma bakora ibikorwa bitandukanye. Abahawe amashanyarazi muri iyi gahunda bashima cyane ubufatanye, ndetse bakavuga ko ari imbarutso y'iterambere rirambye kuri bo. Tutarabona amashanyarazi twakoreshaga tutadoa cyangwa se udutoroshi, n'ugerageje gutunga telefone, kuko benshi bashoboye gutunga amatelefone twayagezeho, ugasanga turajya kwaka umuriro ducaginga ahantu kure, mbese ugasanga biradutwara igihe. Ugasanga ufite radio ni ukwicara gura amabuye, kandi
biba bihenze ariko ubu ntabwo tukigura amabuye cyangwa se ngo rwose najya gucaginga nkoresheje nka kimwe cya kabiri cya kilometero niho nacagingaga nakoreshaga nk'iminota igeze nko kuri 40 uyu muriro mu iterambere uradufasha byinshi hari bamwe bamaze kugera ku masaro barogosha abandi ndetse numva ko hari bitekerezo nanjye numva ngifite ubushobozi nibwiyongera numva nashaka moteri isya uko bwanje nkurikije uko nari mbayemo hano mu mudugudu kubona nifite telefone nkajya kuyicaginga nkoresheje hafi igice cya kilometero njyewe nashimye Imana twagize amahirwe umushinga wa kopasiyo kora ko nawe ukeneye umuriro bahita bacisha umuyoboro mu ngo zacu natwe tugira amahirwe umuyoboro tutunyuraho twese tubona ubu ngubu ndacaginga telefone mu rugo nkajya mu kazi mfite umuriro mu gihe umuntu yankeneraga ntambone kubera ko namuhagarariye n'umudugudu byabaye ikibazo n'abayobozi bankenera simboneke bitewe n'uko umuroga washize ariko ubu ngubu isaha ku isaha barambona isaha ku isaha nanjye nakenera guhamagara umuntu nkamubona ubu ngubu kiri dushima Imana ni uko mu mudugudu wacu naho tubasha kubona abana b'abasore bahise bagura imashini umwana arava ku kigo kujya kwiyogoshesha ntabwo arenga metero 40 umutungo w'abaturage bahawe amashanyarazi uko ari imiryango 72 basabwe gufata aya mashanyarazi neza ndetse ku rubyiruko bikababera amahirwe mu guhanga imirimo ibyara inyungu aho batangira imishinga inyuranye ibabyarira inyungu ishamikiye ku mashanyarazi bahawe uyu ni Bishop Denis umwepisikopi w'itorero rya IEBR mu Rwanda ubutumwa bwa mbere nabaha ni ubwo gufata neza uwo muriro nk'uko nahoze mbibabwira kuko ni igikorwa gikomeye cy'imboneka rimwe ni ukuvuga ngo abawuhawe baba bagize amahirwe kandi ni igikorwa kizamura abanyarwanda kikagira aho kibavanye n'aho kibajyana nk'ubu ngubu urugero abana bize ibintu by'imyuga bashobora kuwukoresha bagasudira bashobora kuwukoresha bagakora ibintu bijyanye bisabwa n'amashanyarazi bashobora kubaka inzu bashobora gucura inzugi bashobora gukora amagare bashobora kogosha bashobora urubyiruko ngira ngo cyane cyane nirwo rufite amahirwe ku bw'impano idasanzwe y'uyu muriro bakwiye urubyiruko rukwiye kuyikoresha neza kuruta n'abantu bakuru kuko bashobora kubyaza umusaruro aya mashanyarazi yageze hano imirabyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bushima cyane abafatanyabikorwa nka Compassion International bafasha cyane mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage begereza abaturage ibikorwa remezo nk'aya amashanyarazi amazi n'ibindi ibi ni urugero rw'ibishoboka n'abandi bagomba guheraho maze Nyaruguru ikaba ku isonga mu kwesa imihigo izamura umuturage ndabashimiye mwanya natwe mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi ikiganiro nk'iki ni ubutaha mugira ibihe byiza na Leteo Blaise Kigabo.